Kade ayigura miliyoni ebyiri z'amafaranga y'u Rwanda. Habaho ikibazo cy'uko Ben adashobora kujya kuri kodingira muri 1:55 AM. Aminsi ishize twabonye post, tubona post iriho nitwitatu y'abagabo batatu bafite amazina akomeye muri uyu mujyi. Harimo umugabo umwe abandi muri kino gihugu, ubwo izina rinini ryari ririho ni The Ben, ariko indirimbo ko bigaragara ikaba ari witwa Kevin Kade. Indirimbo ikaba yarakozwe na Element turuka muri 1:55 AM kwa Coach Gaelle na wa Bruce Melody, ariko biza kurangira nk'uko mu mibare n'ibimenyetso pundi yakoresheje asesengura ibirebana no gufata amashusho by'iyo ndirimbo baje gusanga ko ari ngombwa ko Element aririmbamo, bikarangira aririmbyemo ndetse bakajya no muri Kenya bagafata amashusho Tanzania. Ari muri Kenya. Aribwo twabonye iyo post ya Sikos. Tukoma amashyi turavuga ati harahiye. Igihe cyabaye kinini bivuga ko The Ben niba ashaka hita agomba kujya kureba Element bagakora. Turavuga ati nibyo, niba The Ben yaragiye kwa Element biranagaragaza ko hari n'ikibazo cya The Ben na 1:55 AM na Coach Gaye so kuba barakirengagije bagashyira imbere akazi. Abantu bose bari bishimiye iyo angle kabisa, kubona banategereje proje bahuje afashe umusore baramukoresha. Amakuru rero guhera nimugoroba hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga akavuga ko Element yarangije kuvana igitero n'inyikirizo yari yaririmbye muri iyo ndirimbo yitwa Sikosa, hanyuma akababwira n'inyikirizo gusa yaririmbye, akababwira ati bisigaye namwe muzabyiririmbire ariko njye ndirimbo ngoma kwibakorera ikarangira, kubera ko amafaranga yo kuyikorayo yarishyu narayariye. Ariko kuririmbamo kuririmbamo mbaye mvuyemo, avuyemo amashusho barayafatiye muri Tanzania, kandi umve ko bafashe amashusho avuyemo posti barayisoye. Nubwo bose ko ari batatu nta muntu wayisoye kuri warrior mu buryo buri official, bose barayishoye barasharinga posti barasharinze, ariko nujya kure bashyize ku ma story ahantu tereka ikintu kigaye kuri wall ahantu post ihora kano kanya wajya kuyireba ukayibona ntayire irahari man irahari kwa Kevin kwande na ubwo se kuri batatu bose bara collaborate uyu nguyu si The Ben hari abantu bangana kurakwe abantu batatu The Ben Kevin Kade Element Kevin Kade ari post nze bakora kora zumvikana ko bari biteguye ni The Ben kuko kwa Kade ntago iriya nuza iriyo gihe cyo ntago cyo nshaka kuba driving amo The Ben post nze mwambira icyo nshaka kuba driving amo nuko ibyakozwe byose byagaragazaga ko umushingo hari kandi wizwe neza kandi ugeze ku musozo no ku mutsi wa nyuma kugira ngo wa dropping ba uduhe tuyagare ugomba gusohoka kuwa gatanu mu joro rya kera. Rero amakuru avuga ko Element yavuye mu ndirimbo nk'abasesenguzi, rero ahangaha nanjye mapashe bara wewe wavuze uko ubyumva se katera ku bihari wenda wa muganga vuga uko ubyumva hanyuma tugendere indirimbo yitwa Sikosa yagomba gusohoka kwa gatanu kuri streams zirimo Spotify kwa gatanu washize yego mukaka twandishije abandi batarabivugaho, ariko challenge yayo yari maze kimwe rikorwa harimo bakasuku harimo ba Jojo Bruce no n'umurimo umwege yitwa gute Ese muhungu se? Ese muhungu nawe yakoze mu challenge aba Jojo Breeze akabangura umugeye mukikanga arabageye babyemera ko ari abageye. Se muhungu arabyemera ko ati ngende umugeye nakoze ubukwe yarashatse ko ari singo ngo ubungubu umukunzi hari akantu pundi avuga ngo muri kanze kandi barimo neza pundi ngiye banuryamyeho none se ko mbana n'abanye nkare abantu komeza umushuka muri Amerika urabizi Venke yarashingiwe n'umugabo akeneye umukunzi nyine akeneye umukunzi umupfakazi mu gifaransa bavuga gute
ngo ibwo ni cyane nimuvuga yimaze igikorwa imo cyane ko rige na bivuze ko ndimo bayifite nyine bayifite ayumbishije yose imyo bitero hari imyitero cya DB no arimbye mu cyongereza ikigande ni kinyarwanda Kevin kadarimba mu kinyarwanda element arimba mu kinyarwanda kiza chorus iyo nyine ari nacyo cyari cyaryoje ndirimbo kurusha n'abandi babiri basigaye cyane kuko element n'umwe mu bahanzi ufite bashobora kuzakorera mu kimwe na meti kubazi food etoile ni mu bigire muri ya angle bivuze ngo indirimbo yagomba kujya hanze ku wa gatanu kuri streams zino mbuga zicuruza imiziki imbere ya YouTube ikajya kuri YouTube muri weekend Spotify Boom Play Audio Mark na Tidal za Deezer Amazon na za Apple n'ibindi muri weekend ikajya hanze ari video n'abadije bagatangira kwicuranga motori dutandukanye haza kuvuka mu bibazo by'uko element yagiye muri Kenya adasabye uburenganzira iri ya nyubako yarimwe utudomo 55 anama baza kubibona ko ari muri Kenya none yagiye gukora indirimbo biraserera ibazo biravuka Tanzania irakorwa irarangira yanaririmbyemo kumva ko rero babonye ira poste bari baziko kuba yaragiye nta burenganzira asabye ibyo nama kosa nk'umuntu uba mu nyubako ifite amategeko yabo nubwo kontra iwe yarangiye yanze gusinya kabiri aravuga yakabiri yanze kuyisinya ameze nk'ari kwanduranya kugira ngo asohokemo cyangwa se bamuhe bijya bamoya nta bamwe kontra rwa mureka kuri ibyo ashakanye n'umuntu winde wigenga ari mu biganza byabo yaho cyane nabyo element babone ko izasohoka yirimbyemo chorus ntirimo jingo yiri ya nyubako iri asigye ya 1 kandi ni umukozi wa kandi ni umukozi wa igihangano cyose ashize ibiganza kigomba kuba kirimo iyo jingo Ben yarabyanze ko ajya mu iyo jingo ko ntabwo indirimbo yakoreye muri studio ya recordingiwe Kevin Kadia yuko ndiye muri Kenya The Ben na recordinga element yazanye imashini kwa The Ben urumva ntago The Ben agiye muri studio zo kwa zikanombe yari amwe ikorerwa muri beat yakozwe nande na element element no mukozi wande wa 155 marakoresha imashini yahawe na barashora ama two details twose rero no turi izo details yabivuze yamuseka umukozi niba turi bugenda twumvikanya cyangwa se turi bureke buri muntu akavuga 155 am bivuga ngo reka nkunganira ngo ukundiri mo cyakagiyemo jingles nk'um producers wabo cyangwa producer wabo nk'umukozi wabo hanyuma agiye mu ndirimbo batabiganiriye ngo bamuhuriye gatoya urabize umuhanzi wa muri label ntagaririmba muri collab batasinye kuko yari indirimbo ya collab agomba kwishyura cyangwa se yabari inshuti bakamuha go ahead nka kuri Kenisa yembye muri Morumita ya gati ndabira yo ntago bishyurana ubushuti busanzwe baravuga bati ino ndirimbo igisohoka nuko chorus ya wivamo indirimbo igasohoka cyangwa se ibisu bikabyara ibisusa Kremlin ashaka kuvuga ngo kuri indirimbo icyo ndashaka kuvuga indirimbo element yarayifite actually indirimbo element yarayifite ndetse na melody yayirikodinzeho bwa mbere muri muturirimbo element cyase n'abandi ba producer benshi baba bafite undi tuntu babibikiye ibishinwa mu bushinwa noneho yaje guhura na Kade ayigura miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda ari Kevin Kade hanyuma Kevin Kade ni mubyara wa Jimmy Muyumbo yaje kubwira Jimmy Muyumbo aje kumureba kibagabaga ahahurira na The Ben yaje kumureba aje kumubwira ati se wa mpaye support nibiki nkaba nakora aka karirimbo nkubwira mubyara we yumvisha Ben arabumvisha bose uko bari bicaho ngaho muri saro amaze kubiyumvisha Ben aramubwira ati ariko indirimbo nayijyamo Jimmy Muyumbo ati nanjye nuyijyamo ndayi supporting guhera kuri zero ibiganiro biheraho haza kubamo ikibazo cy'uko The Ben atavuga rumwe cyangwa se atumvikana n'uwitwa Karumba Gael ariko indirimbo already we Kade yari yayiguze yari yemerewe no kuyisoreza ahandi hantu ashaka kuko yari yayiguze ye kandi iki ntago ari umuhanzi ya exactly we nagaba muri ya lebo birumvikana yego element bamusabye ko yayi producinga akishurwa nkundi mu producer wari we wese nk'umukozi usanzwe ibyo yarabyemeye habaho ikibazo cy'uko Ben adashobora kujya kuri kodingira
muri one I Kanombe 55 AM byabaye ngombwa ko Element aza yazanye imashini kwa The Ben bunyine nizaho mu studio ni yego barakora indirimbo irarangira indirimbo irangiye Element ubwe niwe wisabiye ko yaririmba mu Karasa yararyohewe ni nziza cyane nawe nura mu kuyumvise indirimbo nziza nk'umuntu wakoze indirimbo cyangwa se wakoze nka fude twikaba nini yatekanako nakaririmba mu bigakunda exactly none afite indirimbo dufitanye afite indirimbo none ari on top nta ndirimbo nimwe ya Element Element ntaravumbura umuntu wawe ngi indirimbo ibe flop uko yabimeze kose nka medi ntahusha exactly ntajya ahusha ari niyo mpamvu ari itonda bakire n'izimwe ubundi karakteri n'izimwe ntari guhusha gumira izarimo zose ni hit yego ibyo birangiye hagiyeho kuri case yo gushooting Jimmy yari yabemereye full support y'ibyo bari bukenere bahisemo ko bari bujye gushootingira muri Tanzania abagura amatike ndetse bagenda banaherekejwe n'umuntu witwa Alex Muyoboke na King Pazo na God nuwo nguwo gadi ni wafashe shu wa mavideo wali kuwa fatikanja na Hans kana na Joma jayiko wafashe kukuli video wako za video kujizira njibumba ni watatari kwa mastering na mixing ya kwa na Bob Pro jayiko none hu byaba ngombwa ko Element we atajyana nabo direct Tanzania cyiye Kenya uko nta burenganzira aca Kenya abanza guhamagara kwa ba boss kwa rukujijisha exactly kwa rukujijisha already na kandi nawe yanze kuko n'ikindi nkuko twakomeje no kwivugaho mu minsi yashize Element na 155 AM ntago bari bameze neza kujya no kurwego mero dabivuga ku Rwanda Element naramubuze yabaye bije ariko afite projet nyinshi afite projet nyinshi uri kubyumva yihugiye so rero ntago ari kuvuga ngo ngiye Tanzania njanye n'abakompetitor atoherejwe muri gahunda z'akazi yageze i Nairobi arabanza arahamagara ababwiye ko yagiye i Nairobi mu karuhuko bisanzwe nk'ibintu bisanzwe ibyo birarangira byaje kuba ngombwa ko Element ko yari yararikodinzemo ajya muri Tanzania asanga abandi bagezeho baje guhura n'abasani bari baje kureba The Ben ndetse icyo gihe na even n'umufasha we bari bari kumwe kuko bari babaga mu gace kabo Muyoboke na Bagadi baba mu kandi no ba Element basanga aho ngaho bageze muri Tanzania bahura n'abasani bari baje kureba Ben abo basani bakaba baziranye na Karomba bafite amakuru y'ahana abanduzi bamuzi oya barangije bahamagara Karomba bati gute Element aza muri Tanzania nuna tubwire ngo dupange imishinga kwikorera kuzi Element hano yo uko Element muri Tanzania ngo ni ibindi njyango naho nahuriye na ba Wizkid nabandi bose ati gute Element atinyuka akagira Tanzania utatumenyesheje ngo byibuze natwe twisuga twikorera du projet runaka tube tu Element ni muziki akora ni abantu benshi bari no namuza mahanga bakanakuramo na jingo yiwe ni nyinshi akora akazicuruza bisanzwe arabo muri ara muri Cap Verde akora indirimbo ni benshi ara muri Cap Verde ajya akora indirimbo exactly hari nabahuye muri Mexique muri Mexique ni muri ni Cap Verde ariko ni oya hari ni nundi mujama muri Mexique yakoreye unafite indirimbo yadebwe n'abantu barenga miliyoni 100 ni benshi akorera yumve na golo ya pass nago amo jingo ya 155 eh ele gusa cyinaumbe mune kutere na ariko gore ushora ko yarakozwe yakoshora imbere yakora imbere yakora indirimbo nyinshi najye mu ariko nabwo afunga nyo kubyumva eh nakoze iza Christophers zirimo 155 na yiri akoze ko ibyo bintu bizo gukora nanjye nabitekerezaho oya bayenda barabizi bafite ko babyumvikanye ntabwo babizi ndabikubwira nk'umuntu ubizi neza eh ese uko coach gaye cyane iyo mpamvu yakase ele yashavuka ele afite umwanya wo kumva ibyo bintu yibere mu nyubako z'ejuru mu gihe cyo hanyuma rero byose ejuru mu gihe cyo urona wa hanyuma rero kujya kumva iyo ngugoro bamaze guhamagara kwa Karumba yahise amubaza ati uri Tanzania nje twavugana kuri Kenya arambwira ati ninzi Kigali nzakubwira mukuzi Kigali rero indirimbo yarakozwe gada amashusho arayazana byose birakorwa biranarangira bivugwa ko baraje bajya no muzima busanzwe ndetse n'ibinyamakuru birakomeza birandika ko Element yakoreye indirimbo The Ben abantu ntibakomeza kugira
ibyo ikintu ibintu byadanje ndirumva nateguraga ama challenge icyo gihe cyose kurumva ndirimbo ni yakeneye kwihinga cyane zamuka cyane ngomba kuri zo challenge zose ibintu byapfuye ndetse binazamba umunsi bakora ya post ikaboosting ariho abantu batakangarana bakabona ari we element kandi bari bazakuko nibwo bwa mbere mu Rwanda namwe muraza kunyunganira aha sort afishe y'indirimbo yagize likes 445 afishe y'indirimbo pani 40 isanzwe cyangwa yindi post akari we n'abantu batatu nanone eh n'indi yari yose aba yarahuriweho n'abandi bana bari bo bose irasakuza none iza mu gihe the ben yarakiri kuvugwa kuri bya bindi byasowe n'ibiki aho ngaho nibwo ibintu byatangiye rero ngo guhindura isura babaza element iyi ndirimbo bite none ngo baza kumenyekana ko na melody yari yarayiririmbyeho akifite niba kumenya ko rekana harakanabitse azarekura wendi gero aho rero ibintu bitangira kuba bibi ariko element akaba yari yavuye Tanzania yafunze umutwe ko icyo bari bukore cyose naje bubwiye ari wita sezera ubu uri kubyumva aho ngaho ndagira kuko mu cyumweru gishize habaye inama ya rukokoma inama y'ikitaraganya ibera ariko ibintu abantu bakomeje kuvuga ngo element yateye ubwoba bwo ntago birimo kuko uwampaye amakuru yari ari muri icyo cyumba ntabwo bamuteye ngo atere ubwoba ngo ni indirimbo ni isoka ngo bazamuhemukira kugera no kuba byeyi be n'ibiki byose ngira ngo mwabyumvise ku maya nanga ibyo no gusebanya yo gusebanya mwanya wabyo no gusebanya mwanya nanga ibyo hanyuma rero element yavuye Tanzania avuga ko nibaramuka bisajije ari buhite abahereza ibyabo bakazakizwa n'inkiko kuko bivugwa ko mu minsi yashize element yahuye n'abanyamategeko barenga batanu agenda baganiriza ku bigendanye n'amasubyo ari mu masezerano afite nyine cyangwa ibyo ashaka gukemura hanyuma element gute se kandi mwavuze ko element kontra yarangiye ngewe uranabateze amatwi ndi ko uburyo muri kwinyuraguramo amasezerano kurangira hari igihe umuntu ashobora kuvuga ngo ndaguha amafaranga uzakora ibi n'ibi n'ibi amasezerano yose ntabwo ari mu mpapuro none se abo bavoka bahuye mu biki kandi nta masezerano afite none se nta na mesaje abantu bandikirana nta butumwa se wakwandikira ngo ngende uburwa akore ibi ngibi nzakora ibi ubu se ubu nkubwira umuhanzi hano utemerewe gusesa isezerano kandi nta n'imwe afite ryanditse kubera izo mesaje yandikaga n'ama email bafitanye ntago amasezerano yose ari yanditse gusa na mesaje barazimezera bakabibona tu hanyuma habayeho inama yo kuganira uburyo kibari buganirize yewe nasurinye ahantu mwavuze ngo nta masezerano afitanye aho nashyize akantu yari afitemo yararangiye ndaza kuhita element hari uburyo bwo kumuganiriza bugiye butandukanye kuko nawe cyakoze cyenda nabo n'abahanga baravuze ati nitumuganiriza tumukanga nawe ni umuntu mukuru cyase nitumuganiriza tumubwira ngo turajya mu nkiko n'ibiki nawe aratekereza izo nkiko aho bajya na n'undi nawe yahajya element baramuhamagaye baramuganiriza uwitwa coach n'uwitwa melody baramubwiye ati element twagukoreye ibi abcd yaba ibyo twasezeranye twagusezeranije nibyo tutasezeranye none ni wowe uri kujya gukorana n'abantu tutavuga rumwe tutavuga muri business sibyo yo ubwo bo bafite ibyo bapfuye na se si business wundi bapfuye bose ndetse ubu ni sikarakazi sikarakazi bapfuye Tanzania ufite umugore wundi ati gute ushobora kutugambanira kugera kuri uru rwego ati ubu aka kanya ni wowe ugiye gusenya ibintu twubatse icyo cyumba bivugwa ko bamazemo amasaha arenga ane bamuganiriza bamaze kumuganiriza element amaze gusohoka ku cyumweru bari bafite gahunda yo kujya kureba uwitwa Gad ndetse na The Ben kuko gutinda kuririzingwa k'indirimbo na actually ntabwo byaturutse kuri kuri ziriya gahunda zindi byaturutse ku bigendanye na production y'abantu bakorana na bagombaga bya biboro babyita gucuruza distribution company distributing iriya muziki yego ku cyumweru nibwo bagombaga kujya kuri hagati kuko nk'uko babivuze hagombaga kubanza gusohoka audio kuri ziriya platform video igasohoka nyuma
bafitanye gahunda yo kujya kureba God ngo abereke amashusho nibwo element yababwiye yuko atagomba amajwi atagomba kumvikana muri iriya ndirimbo ku cyumweru ejo bundi haisa kurikiraho gahunda yo kuvuga ngo ariko se ko twaganira element ubibabwira ko naganiriye na ba boss mwumva ibiganiro biragenda why not tutabicisha mu nzira ya diplomacy mukiyunga hanyuma nubundi ko ari business nubundi business nta mwanzi wihe byose ubaho nta numukunzi wihe byose ubaho arebwe inyungu eh uruhande rwo kwa The Ben nabo bari bari kumwe bamubwira ko nta kibazo barabyemera ibiganiro ariko element asubiyeyo aho niho habereye ikibazo rero n'ibintu byose byahise biturika bijya hanze kugeza ubu rero indirimbo ihari ndetse n'amakuru nabonye kuva mu masaha 4 nuko bari gushaka uko bashutinga amashusho ya Karasi ndetse nandi yose elementi yagiye agaragara nahiyo kesi ihagaze ku makuru yanjye fite ariko ayo na makuru ya man of the match arahano aruvuze uvuga ngo asubirayo nibwo byateje ikibazo banze ko binyunga banze ibiganiro barabyanze yawo